namwe murabibona nabuze ubushobozi bwo gusura kwa muganga impamvu akaguruka gumye kabyimba karanaturika hano hose hagati no hano hejuru umba nicanga ugahora kambye nta gusinzira usima nibiranga gusa kambye kanguguna nta kundi namashyira abajo ava majojo no kuba managura gusa ndi kubaka mu ruhengeri ibikwa birahirima mvunika akaguru nagiye kwa muganga mara amezi 9 nyuma ubushobozi buranshirana ubu narembeye mu rugo kandi akaguru kaba kari kuvamo amashyira ndi ku gasantire ubu manutse ageze mu rugo nsanga umudamu ibintu byose dufite yabyanye n'abana yabajyanye ikintu yasize ni injerekani nziza ko nabaye kimuka tubasuhuze inshuti bakunzi mukurikiranye Impanuro TV twongeye kwifuriza ibihe byiza no kugira amahoro y'Imana aho mudukurikiraniye muri hirya no hino hagiye hatandukanye turizera ko Imana yakomeje kubarinda nkuko bisanzwe muri kumwe na Dani Ntizimana tugenda tubagezaho amakuru n'ibiganiro bijya bitandukanye reka dusuhuze rero abari mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu abari burasirazuba n'iburengerazuba abari mu majyepfo n'amajyaruguru abari mu mujyi wa Kigali n'abandi benshi badukurikira bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda mu bihugu bya kure by'amahanga mwese dukomeje kwifuriza amahoro y'Imana hanyuma abatameze neza kuko ibibazo bitandukanye umuntu agenda ahura nabyo mu buzima bwa buri munsi reka tubabwire bakomere ababuza ababo tubabwire bihangane nkuko bisanzwe rero tubagezaho amakuru n'ibiganiro byinshi cyane ndetse n'amakuru yizewe uyu munsi turi mu kagari ka Mumbuga mu murenge wa Shyogwe ni mu karere ka Muhanga aho mureba twasuye umugabo hano kuri kamera twamenye ko yagize ikibazo gikomeye cyane ubuka kugikwa arimo yubaka abasha kuvunika arivuza ku bihumbi bigera kuri 540 ubushobozi buza kubura uyu munsi twasanze yararembeye mu rugo ndetse akaguru ke karabyimbye kari gusohokamo amashyira kubera tije bamushyizemo ishobora kuba yaragiyemo nabi mu by'ukuri rero twifuje kumugeraho kugira ngo tumuganirize ndetse twamenye ko n'umufasha we mu minsi yashize yagezeho akamuta kigendera ndetse n'ibintu byose akabisahura mu nzu rero twamenye ayo makuru twifuza kuhagera kugira ngo tumuganirize reka tubasabe mu bane natwe ufite ibitekerezo amakuru n'inyunganizi yadusangiza ashobora gukurikirana iki kiganiro ku mera yacyo turavuga nimero abe yaduhamagara akatuvugisha murakoze rero reka dutangire tumwakira avuge amazina yiwe murakoze cyane murakoze nitwa nishyira imbere Jean Claude uyu mudugudu wagakomeye akagari ka Mubuga mu murenge wa Shyogwe ubu bayeho niho navukiye mbana n'ababyeyi bwo ku myaka nk'irindwi umusaza yaje gufungwa bana na barumuna wanjye mfite barumuna wanjye tuvi nimwe batandatu mfite mushiki wanjye mukuru ni njye wamukurikiraga we yagiraga ikibazo cyo kurwara mbese kura akazi gake ko kurwara sima ubwo ni njye wagumanye nabo n'umukecuru tugumana nabo umusaza afunga imyaka igera ku icumi ubuzima ntabwo bwari bworoshye twagumye nyine dushakisha icyadutunga gake gakeya ubwo na primaire narayize bigeraho ndahagarara ndangije wa gatandatu
mara imyaka irenga itatu nyuma yaho nza kujya kwiga imyuga muri CFG impanda kundiga ibikoresho biboneka bundi bibura ariko ngo myangihangana njye nze kurangiza garuka mu rugo kubera icyo gihe nakazi nikapfa kuboneka cyane twagenda gushaka akazi hari igitarama ku ndege imwe kwakabona ubundi kakabura nkatankaza nkahinga kuma muri ubwo buzima gutyo nyuma yaho kugenda noro dutungo dutoya so kugenda tumpira nkora mu cyafaranga dukeya njya ku gasantire nkora utuntu tw'ubucuruzi ariko dutoya ubwo byabayeho ngenda nzamukamo gato gato bigeraho nza gukundana n'umuntu turabana ko twabanye tudasezeranye turabana byarana umwana kujya gucuruza nanjye byageze hagati amafaranga arashira tubira guhinga tubiye guhinga namaze igihe gitoya ku musaza nawe byarangirwa afunguwe amfasha kubaka nubwo na inzu yari itaruzura neza mbanyigiyemo ndeba umuntu twabanye twabyiranye umwana tubana gutyo nawe ari wabo nemeze kumuzana turabana njya tugahinga tukorora n'udutungo dutoya gake gake tuguma gutyo bigeze aho nongera ntangira gushaka akazi tugenda nagiye mu Mutara Nyagatare tugiye gukora minagiri nakoze yo mezi nk'atatu ndagaruka ngira mbaguma mu rugo cyakirikira ka hafi gikunda kuboneka mu mpeshyi kuko niho twubaka inzu z'inkarakari wacu nizo zihaba nta matafari ahiye twubakisha keretse mu mujyi ku byagumye aho ngaho ma muri ubwo buzima mama gutyo bugenda duhinga dushakisha gake gakeya birangira nyuma nongeye kujya gukora ngiye gukora njya gukora mu ruhengeri kuko twakoraga umuhanda w'igitarama naba batekinisiye aravuga ati waje tukigendera mu ruhengeri ikora ntara akazi kundi abatekinisiye arakazi ariho umuntu agasanga karanyirwa na mugenzi we kuko naje guteganya mu ruhengeri nakora nkagaruka nkaza nkasura umuryango urabona amafaranga nkaboherereza byarangiye nyuma naje gusubirayo mu 2015 mu kwezi kwa karindwi kwa munani hagataho ndagenda njyayo nyine dukora akazi ubwo twari dukora ahantu bitaga kuri patinasi akazi kabo karahagarara tugomba ngo dukore ikiraka tegereje ko tuzajya kuba akantu universite ahantu bita kukabyaza yegere byari imashini zazigisiza akazi kataratangira ubwo twakoraga ibintu twagiye dukora ibiraka nyine mu gace mu makaritsi yaho ngaho anita ku rusumo hakurya anita ikabona bagumye dutembera nyine ha akazi tugakora aje kwambuka ahantu hakurya yo bita kugwa amazi bita ikabona tujya gukorerayo n'umuhungu bita Eric ubwo umuhungu we n'uwi Musanze ubwo twagezeyo turakora twemeza gukorera rimwe utahe saa cyenda byageze mu masaha 7:30 zende kugera saa 8 ubwo ni inzu twafungiraga udufunga ruhande rwa mbere rurangira amanuka kuba akora turi tuntu hino nanjye ahari hasigaye hato yanemeza kujya kuwafunga ko nagiyeyo umuhede yampereje itafari aho nunamye nkijya kurizamura cyagikwa na impagaze yo kiba kirakutse mu gukuka ubwo nabaye nk'usimbuka kuko byari hejuru cyari ku gikwa cya kabiri narasimbutse ngwa ahantu mu mabuye mpita nkubita hitako akaguru gahita kavunikira mu itako ubwo ngumaho ndasakuza n'abantu bari bahari bamwe baraza umugabo adukoreshaga yahamagaye moto ashyiraho n'uwo mufundi kwa turi kumwe Claude mumanukane nanjye ndaje twaramanutse tujyana kugwa amazi ambulance niyo twahuriye bahita bankira mu modoka turagenda kuri centre de sante twagiye kuri centre de sante nta wundi muntu ndabona ariko ndi kumwe n'uwo muhungu bahita bandefira ruguru kuri hopitale ubwo numvaga nana zubaye ariko bankwaye kuko mbireba ngerayo bandambika ahantu basira akaguru basasaho ibintu bimeze nk'udupamba bashyiramo ibintu bimeze nk'amazi sinzi ku miti nyine bakoze ikintu nayo impagazeho gihita gifata akaguru ntikongera kunyeganyega cyane ubwo numva ntangiye gutuza bankiramo ni inzi inshinge bantengo zigabanya nyine ububabare
ngo nagumye aho wa mugabo twajyanye ubwo ngubwo yahaye mu mpungu 5,000 ahita yigendera mu Bugande kuko bari begere mu Bugande ahita agenda ngo nagiye kuri hôpital ngumayo nitabaza mushiki wanjye wari utuye nawe muri ako gacika aho kuko niba yashakiye niba bahungu batumye ngewe nibambwira bati dukoreyo na mushiki wari hatuye kuba twarahuye waze tukajya kwikorera aho ngaho mushiki wanjye yagiye angwanaho gake antumiriza n'umuntu wo kundwaza ngumayo ubwo uko nagiye muri icyo cyiciro cy'unsubirayo nasize ntanze mituweli bankura ku cyiciro umudamu yishyiraho n'abana be ubwo impanuka yabaye mituweli yanjye idakora aho nabimenye ko atanshyizeho we nashyizeho yari itarakora ubwo amafaranga ariruka cyane mu miti banteraga ngo ihenze ubwo birangira amafaranga nari mfite iyo kuko navunitse mfite 70,000 iyo amafaranga ndayatanga hano ndahamagara twari duhari turagurisha n'umunanda agije nka ndayigurisha biranga mfata umurima warunyegereye hano ku irembo murahabona hariya naho ndawubaha murimo nawugenderamo byose bigumya bizamuka no mushiki wanjye rongera nyambwira ko yankiriho na 200,000 kugirango bihane naho ngaho ubwo byarangiye amafaranga nyine agendemo gutyo ariko nyuma ikibazo nahagiriye cyane kihutishije yose kugirango agende abantu menshi banshyizemo itije ikurura akaguru karahengama bisaba ko bayinkuriramo umudogiteri wo ngo ibutaro anyohereza sehashika ngo baranza nyinza sehashika igihe cyo kumbaga nacyo kiragera hari ko hari baranshyizeho za siparadara barumaye bombaye amarasarava bisaba ko mpatinda naho kugira ngo ibyo bise bibanze bikire ku byarangiye banjyanye ku iseta barambaga bankiramo ifitije mfite nayo imereye nabi byarangiye ntashye nasubiye mu Ruhengeri nsubiyeyo nguma yagiye gitoya barananyoza bankuramo n'indodo cyangira avuga ati rero byaba byiza witahiye ukigira iwawe ndavuga nta kundi reka ntahe ngo naratashye nta kintu kimwe mfite yaba n'ibikoresho nakoreshaga byose byahezeyo ndatahanza mu rugo nguma mu buzima butanyoroheye kwirwone nkicara ku irembo ubundi nkaryama tanya kuzajya niyumva mu gaceya nkasa nkuzamuka gahoro kira nko ku gasantire aburi cyo mpakora nkarekanura amaso nyine nkongera nkataha ngumaho gake ngumaho byaje kurangira ngumye aho ngaho mudamu nawe twa turi kumwe tubuka abana akambwira uko ashaka ariko ari nka cyacu gamba n'undi rwarengeye nta kibazo twuma muri ubwo buzima tugumaho ko minsi rero ishije mudamu tanira mbwanise ko nda akazi kanyu mugenda ukaba ashaka kujya kwinkora nk'akantu bese tugatangira kuzara mutu tubaza vuga ati nta n'icyo kimaze ntukanyobore nta kintu tugomba kuvugana hangaha uri gicumba gitegereza n'iteka tugabure nibitaboneka ibyo bikurebe kuguma aho ngaho none muri ejo bundi naragiye nzamutse ku muhanda nene naramanutse nsanga nta muntu uhari sibi ni bimeze bite ubwo ariko mu gusanga nta muntu uhari nawe yari yaje ansanga aho ngaho ku muhanda mu rufunguzo kuko nayo imwe bagiyeho niko yaje mu rufunguzo ngira ngo n'ahantu yigireyo no gushaka kuko hari yajyaga acuruza nka voka akagenda akarangura kuzongera akagenda akagushyira ko yakubuka na makeya ngo naraje nsanga nta muntu hari amatungo nayo mfiteyo z'inkwavu mfite akagurube nako nsanga nta kintu na kimwe kiri mu nzu n'imyenda n'isafuriya yo gutekamo nta kintu na kimwe gihari ngo nari yakiye ninjira mu nzu nyine ndabyama nahasanze ingerekani irimo amazi makeya ninyweraho ndiryamira ubu ngubu ndi njyenyine ni ukwicaraho ngaho nkaba ngaramye akaguru karaturitse n'ugukanda ndakoraho gutya amashyira akasohoka ese navuze ukuntu nzabigenza ntegereje ikimana izankorera banicaho ngaho nta yindi mibereho sinshobora kujya guhinga mba nicaho ngaho mu rugo gusa nahava nkatembera gatoya nkikoza nko haruguru nabwo akaguru nkakoza hasi kandya bawitije mfitemo hano mu kaguru ifungiye nko mu ivi kazamuka mu itako none ayifungiye haruguru niho haturitse haza akantu k'agasebe k'akadomo nkanda amashyira agasohoka mu ivi naho hongeye haturika kandi ngo imibere yahanjye iba yibera aho ariko hagati byaraturitse ndi Kigali
y'ikigara karimana n'ifite insigaranye hariya bandakagurishije kare gato ya 40,000 bakambatumaye nabana rekanongere njye kwa muganga ndewe ko ari ikintu bankorera ko nafashe transfer icyogwe barayimpanga ikabwaye barayimpa ku ikabweho nabanje nabwiretse dogitera ambwira ngo wambaze ngo niwe nzajya kureba biranyobera kurara mu nzira kongera kuri sinava ikabwaye ngaruka yabwo naraye aho ngaho mu gitondo mfata imodoka ndagenda I Kigali ngera nuko bwari bigoye hose ari gutega kizeyo dokiteri ndagenda narikisha uwo mpuye na barambwira ngo ninzane CD natse CD mbugira ko CD na mfite nayo mfite amafoto naciriyemo mu cyuma ariyo mfite ngo ntago yemewe ngo nitsubireyo nyuma y'iminsi 15 nzazane CD I Kigali ntahantu narinzi naho naba narongenda atega ndagaruka ndasangoma mu rugo iminsi 15 isije nitsubirayo banyuza mu cyuma bamiyo CD yimpaye ngo nagenda ndayimushyira imushyiriye arareba mvuga ati mukaguruka we ntago bimeze neza ariko ufite umudogiteri wakukoreye imbere mvuga ngo umudogiteri witwa Ingabire ubwo birasaba kuzagaruka kuzahura n'uwo mudogiteri witwa Ingabire ngo y'amafaranga nazengurukanye inshuro zose abarashije amafaranga mu gushira ariko naho n'umuntu nahaye 5,000 bwani nzabyongera nsubireyo mwambi mwatse arabenyima abenyima yirande we gusubira kureba mu dogiteri mbandashiriwe gundashiriwe ngo nabyo birananira ngumaho ngaho hanyuma mu byukuri ntagara ubuzima bworoshye ariko duse nk'abasubira inyuma gatoya utubwire ubundi ujya kubaka aho hantu kugira ngo icyo gikwa gihirime cyari giteye nabi n'ahantu ibiti byari bishaje byagenze gute kugira ngo kibahirike kibature hasi gikwa kuduhirika icyo gikwa ntagara ari ngero wagikoze ni inzu bari barubatse bamera nk'abahagaze no bahagaze igihe gito yasigaraho amadenderi ngo byasabye ko nyirayo yongeye yasubukuye asubukuye kubaka azana atumira abandi bafundi mbese aduha akazi kuko abahubatse imbere ntabonye ntabona hasanze ubwo twarubatse turubaka kandi tubona ari neza kubera ko n'imbaho bakwakuye hirya nizo nongeye tuzengurutsa hino kugira ngo mbone aho ndi buhagarare ubwo ibyo biko ukuntu byaturitse amadendere ya mbere yari ariho niyo twakomerejeho ko nge naje kugira gutera itafari niba ruremere bwateye n'ahantu umusimare wari waraturitsemo ntabwo mbizi nabonye icyo gihe duhise mpanuka bituritse ahise biturika ubwo nongeye kwisanga ndi hasi ubwo icyo gihe gihirima ni wowe wenyine wari ukiriho nta bandi cyagwiriye byari bimeze ni nge twari abafundi babiri undi arimo kuba ku Rwanda rwo hirya n'umuyede wanjye wamperezaga nawe byarahutse ariko nta kibazo yagize cyane kuko yamperezaga ari munsi yabonye ibana yarabibonye nge byaturitse bita nsimbuka umwede wanjye nawe aguma hino yegama ku gikuta hanyuma rero bimaze kugenda gutyo uwo mwubakiraga byagenze gute se yaba yaragufashije mu kwivuza ese uyu munsi akugeraho cyangwa arakuvugisha byahise bigenda gute uwo mugabo twubakiraga gusa sinavuga ngo ni mubi cyane ariko ntago ari neza kuko yamaze kunshyira kuri moto bankira kuri moto n'uwo muhungu twari turi kumwe Eric yamuhaye amafaranga 5,000 ngo tugere kuri hopitali kuva icyo gihe nongeye kubaza amakuru mbaje ati uravuga ibiki ko umugabo yigire mu Bugande nomero zo nari nzifite nibunajya mujya muhamagara namuhamagara ntibimeze bite kuri nari mfire mu kazi kanyu kuko arimo nakoreraga hakagira no kuba mwantera inkunga mu ngure n'agasukari akambwira ngo ihangane Claude nzakoherereza inomero y'ikongera ikavaho mbere ku byo 5,000 yatanze ndi kwa muganga muri imyaka 5 yose ishije hanyuma ugeze kwa muganga kugira ngo mu kwivuza wivuje uri kumwe nande se ninde wakuvuje ubwo bushobozi bwo kwivuza bwanganaga iki kugira ngo ubugere aho ugeze uyu munsi watanze ubushobozi bungana iki ubushobozi bwahagaze 540 ariko hariho mushiki wanjye wamfashije numva ko byanciwe 200 kuri 200 kuko nari ntarabona wenda ngo mfatishe mbwe ngo nari mfite ibintu byinshi birenze ariko 300,000 byavuye kuri make nari mfite bifa no ku murima nari mfite
Ubwo ni ukuvuga ko hari umurima wagurishije kugira ngo wivuze? Ni imirima nagurishije. Dore n'ubu hano mureba hari ibitoki n'iki ahangaha ari mu kwanjye ariko ntabwo akiri mu kwanjye. Hanyuma rero mu by'ukuri ndagira ngo tubwire ugeze kwa muganga uri kwivuza wamaze igihe kingana iki? Ndi butaro ndakuba namaze amezi arenga ane mvayo ngaruka sehashika noneho ntamaze amezi agera muri atatu n'igice. Mbaho ngaho noneho mu kuva aho ngaho muri amezi arindwi nasubiyeyo bamaze kundefera sehashika bancubije mu Ruhengeri nagiye naho ntegerezayo amezi abiri. Hanyuma rero ndagira ngo tubwire ahangaha rero ubaye uhabaye mu buhe buzima bumeze bute nyuma y'aho umufasha wawe agutereye akagenda? Ni ibintu bikomeye cyane muri iyi minsi ngo bimere nabi kuko nta kintu n'igikoresho na kimwe mfite usibye injerekani yasigayemo. Ubundi ni ukuba hano nawe n'ijana nkagera nkagura igikoma nkagaruka nkaryama. Ntabwo byoroshye ariko ubundi kugira ngo gute impamvu nyamukuru yaba yaragutaye ubundi ni iyihe? Impamvu nyamukuru mugiye mbona ndabona ari uko ahera kuri amatungo nari mfite bwa mbere ntaravunika yaragurishijwe ndivuza sinakira kiraho isambu yanjye none nayo yaragiye irarangira nkibera ndabona ahanini ari impamvu z'uburwayi kuko ntakibasha kwinjiza amafaranga. Aha, amaze iminsi ngahe cyangwa se igihe kingana iki agiye? Ubu amaze icyumweru hafi n'igice. Ni ukuvuga ko ibintu byose yabitwaye ari ibyo yahazanye mushakana n'ibyo wari ufite byose, ubu ni ukuvuga ko mu nzu hasigaye injerekani nk'uko wabitubwiraga? Injerekani abana matera yavuyeho n'umusambi uriho no kujya n'ibyamira ku musambi. Hanyuma rero mu by'ukuri ndumva atari ubuzima bworoshye ubayemo, reka tukubwire wihangane kandi ukomere. Mu by'ukuri niko bigenda ku isi dutuyeho, niko bigenda. Hanyuma rero ndagira ngo tubwire aka kaguru kawe mu by'ukuri twakoze tubona amashyira agenda avamo, ubundi biri guterwa ni yewe ikibazo nimo kubona kuko mbere mu myaka nk'ibiri yashije mbere byaranjyaga ariko byari bitaraturika. None nibaza niba ari itije ibankiyemo irimo yagugumye gufa niba bimeze gute ntago namenye imbere ntago nahareba mu menye. Ariko numva impamvu iva muri iyo misimari yo hejuru none bikaza kurangira bisohokera mu ivi aho ifungiye bikambye cyane bigatuma ntasinzira n'ukuba nigaragura. Ariko ubundi icyo gihe usimbuka ni ukuguru kwavunitse gusa? Nsimbuka ni ukuguru kwavunitse gusa kuko mu maboko naho harimo shoka ariko zarakize. None ubungubu utegereza ko wenda ikibazo nyirizina ni tije ishaje, ese bayishyizemo nabi, impamvu yo kuba iri kukugiraho ikibazo gikomeye ni ukubera iki? Kandi tubona hari abazifite ariko ukabona ubuzima bwarakomeje nta kibazo, kuki wowe hajemo ikibazo biri guterwa n'iki? Ibibazo bigumya kuzamo nk'ubwo wenda kuba nahura na dogiteri sinagombye kujya guhura nawe kubera ubushobozi. Kandi ikindi nkeka uko itije bari bankiremo mbere yari ifite amaburo igihe ifite utuntu tw'udusimari tw'udusimari ubwo yamaze kudeforoma akaguru bisaba ko bayifungura yakomba ko no mu igufa ryari ryasigaye bari bagiye batoboramo. Niba ari cyo cyatumye rero bitongera kwifunga rwose keretse muganga wenda mukuru ni wabimenyera ntabwo napfa kubimenya ibindi mbona bivamo gusa bindya cyane. Ariko twasanze hari kugenda havamo amashyira nk'ubwo iyo ari kuvamo wenda amaze gusohoka amashyira avuyemo wumva nta kigenda wumva nta wenda bito uburibwe butagabanutse ngo wenda umuntu aba yatekereza ko nayo mashyira iyo arimo ashobora kuba aguteza uburibwe bwinshi? Byashobora kuko nayo iyo mbonye iyo nicaye nkakanda nkibabaza nkakanda cyane nongera kumara iminota mikeya ntaribwa cyane nanone ukongera akifunga ubwo nabwo bikagumya bikambya ubundi iyo hasohotsemo na dukeyemo numva hajemo akantu gake. Ariko ubundi byifunze gutya biragumya bikambya nyine no kumya nkigaragura bishaje kuvamo bikavamo ntago bishiramo. Twasanze ugendera ku mbago ubundi ako kaguru ubwo ngo ntushobora kugakandagiza hasi ngo bikunde? Bo akaguru niyo nkakangize hasi nkandagiza amano kubera ko dogiteri bambwiye ko n'ubundi mpamvu n'ahanini igufa ryari ryabisikanye ibisikanye bisaba ko bari ponsi impande zose bambwiye ko kabaye kagufiya n'ubu nicaye ubireba ku hantu kagera. Mu bigaragara ndabona amaguru ayo atareshya ntagareshya uko aka kavunitse amagufa ari yasobekeranye
kubera hamwe namanutse nyine nkakubitaho kwibuye hahise riturika rita rinisobeka kugira ngo bashyiremo akuma byasabye ko babanza kuri ponsa nyine na ponsa ze zabo bari ponsa rono rita riba rigufiye niyo mpamvu akaguru nayo gakoze hasi ntabwo bihunde niyo nkojeje hasi nkoze hamano iyo bindya nyine cyane bwo nkatwariye mu kirere ngera nkatendetse kuva wava mu bitaro umaze igihe kingana kivuye mu bitaro kuva nava mu bitaro navuye mu bitaro navune mu 2017 hafi n'umunani 2017 ariko yenda kujya 2018 hanyuma uyu munsi ubayeho gute rero umufasha amaze kuguta utubwiye ko kugira ngo ubone ibyo kurya ari ikibazo ubundi ubona mu by'ukuri bizarangira gute se uzajya gucyura ese gucyura none ataragiye mu buryo bwo kuba umwirukanye ubundi uzakomeza kuba mu buzima bumeze gutyo bwo kwibanura wenyine n'ubwo burwayi ufite bose ikuntu cyo mbitekerezaho umuntu yagiye byose bitwaye arahari hakubye iwabo arahari aramutaje kuko ngende imbere mu buzima bungoye cyane sinamwirukana akora none kujya kumurana n'ubundi n'amakuru mfite n'ubu numva baravuga ati we washaka kwigira Kigali ajya kwishakira amafaranga niba ari nabwo abo bana azabanyohererezwa cyane bazabagumana ntago mbise abana mu mwari mufitanye nyange ni bangahe abana batatu Hanyuma ndagira ngo ubwire abantu uburibwe ubufite ese bugarukira mu kaguru hejuru mwitako cyangwa no hasi hose iyo uri wicaye uburibwe hose ubwumva bo cyane cyane iyo nicaye yende yo nicaye bwo mba ndibwa muri tuno mutwuma nkaribwa mu ivi nahagana hano mwitako hejuru ariko naho iyo ngenda no mu maguru bugeramo kuko nshinga kaguru kayangwa amaraso ubundi amaraso yako mu kaguru mba meze nkati nkatagenda neza mano bameze nk'akonje yo nakandagira ngumva n'utuntu tumeze nk'udushinge tunjomba ariko bitakabije cyane keretse nk'iyo nkakoresheje nkakora nk'akagendo kanini bisaba guhita nicara ariko mu by'ukuri hano ufite rendezvous yo kwa muganga utagiyemo rwose rendezvous ndayifite ya nyuma yo kuzahura n'uwo mudogiteri n'uwo muntu nari nagurije amafaranga yahise ya nyuma ubushobozi bunshirana iyo ni inshuro ya gatatu ngiyeyo ayo nayo mfite bararangiye bihita byanga nari nyifite ya CHK yo kuzasubirayo biba biranze ubona kuvuga ko uramutse ugize amahirwe ukabona uburyo wasubira kwivuza ukareba ikibazo cyaje muri iryo takurya rwose Imana imfashe nkabona uburyo bwansubiza kwa muganga bandebera kandi numva ko hari icyo byamarira mu by'ukuri uru rwo munsanzemo nta kintu na kimwe kirimo kuko njeje bundi nawe ndi ku gasantire umudamu araza amuhereza urufunguzo kugira ngo agende gushakisha nyine imibereho wenda hari tunagiye kureba gushakisha rero ninjiye mu nzu nsanga nta kintu na kimwe kirimo byose yapakiye neza iby'injerekani nasanzemo nkasanga n'umusambi niwe ndaraho ntigaragura ahubwo akaguruka karakarandya cyane ngo mu buzima nkigaragura ariho ndi gusa nta kindi kintu mfite si ubuzima mbayemo ni ukunguku nasanze nta kintu na kimwe gihari mbere yaho ariko iyo uperereje umenya ko ibyo bintu byose yabijyanye he bo narapereje nsanga ibintu byose yarabijyanye yabijyanye iwabo ngo ubu bamuhaye n'inzu kubera abari bafite inzu habamo na musaza we bo bamukuramo kujya gukodesha inzu ihabwa uwo nguwo byose yabijyanye ahubwo afite we nyine iwabo ubu ni ukuvuga ko usigaranye injerekani yonyine mu nzu rwose ni injerekani yonyine nta kindi kintu mfite mu nzu ni ukwigendera gutya nkagaruka njya amakuru musambi nkumbagurikaho niyo mpamvu n'akaguru hari karimo kugenda kananira cyane ubu nta kuntu kuvuga ko inzu uyirimo wenyine uyu munsi inzu nyirimo njyenyine rwose uyu munsi tuvuge ngo wihangane nta kundi byagenda ko biri kose imana izaca inzira bigende neza nanjye ndategereje imbaraga z'imana tanga nimero yawe rero ya telefone nimero ni 0785 635 isubiremo 0785
165. Urakoze cyane rero. Ni namwe murakoze. Reka tubashimire rero bakunzi b'Impanuro TV mudukurikira umunsi ku munsi, ufite ibitekerezo, amakuru n'inyunganizi yadusangiza, yatubona kuri nimero 0783 515 63. Imana ibahe umugisha rero, mwari kumwe na Nizimana Daniel, mugire ibihe byiza.